amasomo n'inyigisho kuwa mbere w'icyumweru cya gatanu cya pasika ayo masomo niyo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mutwa cumi na kane umurongo wa gatanu kugera kwa cumi n'umunani za buri ni ijana na cumi na gatanu na cumi na gatatu b mu dukubo naho ivanje ntihagati hu niyanditswe na mutagati w'iyo hantu mutwa cumi na kane umurongo wa makumyabiri n'imwe kugera ku wa makumyabiri na gatandatu isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa muri kontiyo abanyamahanga n'abayahudi baha inama n'abatwara ibabongo bagirira inama ntumwa bazitera amabuye pahuruna bari babimenye bashaka ubuhungiro mu mijyi ya risitiri na deribe yo muri rikaboniya no mu turere tuyikikije naho bakomeza kwamamaza inkuru nziza ni ukw'irisitiri hakaba umuntu waremaye ibirenge kuko yari yaravukanye ubumuga atigeze atambuka umunsi umwe yari ateze amatwi paul yigisha paul nawe we mwitegereje abona ko afite ukwemera guhagije kugira ngo akire amubwira mu ijwi riranguruye ati hagu uko uhagarare wemye umuntu arabaduka aragenda rubanda rero ngo babibone rubanda rero ngo babone ibyo paul amaze gukora batera hejuru bavuga mu rurimi rwabo kavukire rwo muri iri kaoniya bati “Imana zisa n'abantu zaje muri twe nuko bari nabo bo bamwita zewusi naho paul bamwita herimesi kuko ari we wakundaga gufata ijambo ni ukumuhereza bitambo w'ikigirwa amana zewusi ingoro yacyo ikaba yari ku irembo ry'umujyi azana ibimasa bitatse indabyo abishyira imbere y'irembo kuko yashakagwe na rubanda gutura igitambaro ariko paul nabarinda bambaye iyo nkuru imura imyambaro yabo maze biroha muri rubanda batera hejuru bati ibyo mukora ni ibiki natwe turi abantu nk'amwe inkuru nziza tubamenyesha irabasaba ko mwigiza manjwe ngo mugarukire imana nzima yaremye hejuru n'isi inyanja n'ibirimo byose mu bihe byo hambere yaretse amahanga yose akora ibyo yishakiye nyamara ntiyaretse gutanga ibimenyetso bihamye ubugiraneza bwayo ibaho imvura n'ibihe by'uburumbuke ikabahaza ibibatunga n'imitima yanyu ikayuzuza ibyishimo ayo magambo yabo atuma rubanda batuza ariko bigoranye bityo bareka kubatura igitambo iryo ni ijambo ry'imana Uhoraho, ntabwo ari twebwe ahubwo ni’ izina ryawe ukwiye guhesha ishema ntabwo ari twebwe uhoraho ntabwo ari twebwe ahubwo n'izina ryawe ukwiye guhesha ishema Ni iki cyatuma umuhanga avuga ngo mbese imana ye abiba imana yacu iba mu ijoro icyo ishaka cyose ikagikora ibyirwamana byabo si ikindi ni feza na zahabu ni ibintu byabumbwe n'intoki za muntu murakagira umugisha w'uhoraho we wari mu ijoro n'isi ijoro ni ijoro uryo uhoraho isi yayigabiye bene muntu uhoraho ntabwo ari twebwe ahubwo n'izina ryawe ukwiye guhesha ishema areruruya areruruya dushobora kugera ku mwana adahata tubikesha amaraso ya kirisitu tubumbwe na roho umwe areruruya nyagasa niyeze ntabane namwe amagambo mw'ivange n'agati kuko yanditswe nayo hano muri icyo gihe yeza agiye kuva kuri iyi singwa asange se abwira abigishwa be atumenya amategeko yanjye kandi akayubaha ni nkunda kandi rero nkunda zakundwa na data nanjye nzamukunda kandi nzayimwiyereka y'udutarisikariye utaramubaza ati nyagasane utewe n'ikigo utwiyereka ntiwiyereke isi yeze aramusubiza atuma umuntu nkunda azubaha ijambo ryange ndatazamukunda maze tuzazi iwe tubane nawe utankunda ntamenya n'ijambo ryange kandi iri jambo mwumvise nsiryange nirya adata watumye ibyo mbibabwiye nkiri kumwe namwe ariko umuvugizi ruhomu tagatifu mu izina ryanjye ntibuze abigisha byose kandi abibutse nibyo nababwiye byose iyo nivanze ntagatifu nyezu kirisita kozwe nyagasa niyeza usezeranya be umuvugizi mutagatifu wigisha byose kandi akibutsa byose abamwemeye nyagasa niyeza uha ububasha abavuga izina rye bagakora ibitangaza mu izina rye kugira ngo isi mumenye aduhingutseho none yuje yujemuwe n'urukundo kugira ngo akoresheje ububasha bw'ijambo rye akomeze turonke aturonnyere ubuzima buhoraho mu isomo rya mbere nyagasenye yezu christian aratwereka ububasha ukwicisha bugufi yahaye yahawe impumwaze paul silasi nabo bakabyakira kandi bakabikoresha bari bamaze gukora igitangaza umuntu utarigeze agenda baramuhagurutsa mu myumvire y'abo bantu ibyo ngibyo nta muntu washobora kubikora usibye imana gusa niyo mpamvu bahise babitirira amazina y'imana zabo kandi bagategura ibitambo byo kubatura babashimira izo mpana zari zabajemo zigeza abantu ibyo byubahiro bari batezwe n'isi ntabwo babigoyemo ahubwo baravuze bati bagombye gushimura imyambaro yabo kugira ngo babereka rwose ko ntaho bahuriye n'iyo gahunda yo kubatura ibitambo yo kubaha ibyo byubahiro bigenewe gusa umuremyi n'umucunguzi hanyuma barabatakambira ari bo ahubwo abashakaga kubasenga barahindukiye bari bo babasenga kugira ngo bababuze ubusembwa cyangwa se kugira ngo badasiga ubusembwa nabo bityo bose bapfukamire yeza ukirisiti wari umaze kugaragaza ububasha bwe akoresheje ijambo rye paul ntumwa yamamazaga paul ntumwa mutagatifu paul ntumwa na sirashe mutagatifu Yezu yezukurisita arabatwereka ni kangahe twebwe dushaka gukurizwa mu byo Yezu yadukoresheje ni kangahe dushakira ibyubahiro mu butumwa Yezu yezukurisita yaduhaye aho gushaka icyubahiro cye wenyine ni kangahe ngaha tubabazwa nuko tutubashywe n'abantu aho kubabazwa nuko abo bantu batubashye uwo bapfiriye kandi akazukira kubakiza ibyubahiro rero kugira ngo abantu barwanye indwara yo kubishakisha cyangwa yo kubikunda ibyubahiro byabo bwite aho guhari icyubahiro kirisitu kuko ubwami n'ububasha n’ikuzo ari byawe nyagasane yezu kuri iteka ryose iyo ndwara akenshi ntituruka ku ntumwa ubwazo mu by'ukuri muri rusange si bo bafata bafata icyemezo cyo kuvuga ati reka tubabwire bakora ibi nibi badukorera ibinibi badutura ibitambo baduhe amashyi batwite ibi nibi ahubwo isi niyo itangira igasembuye intumwa igatangira ikaziha ibyubahiro mu by'ukuri eee umuntu yavuga ko ari ikigeragezo nyine ikigeragezo kandi umuntu ashobora kugwamo si rero pahuri ntumwa na silas mugenzi we bari bamaze kugirira neza bamenyesha inkuru nziza aho kugira ngo irangamire yezu kirisiti yashatse kubarangamira bo ibita imana maze nabo barabyanga si turabagaragu igishora baragitsinze umuntu yakwibaza atari se mu butumwa bunyuranye kiliziya yagiye ikora kugeza aya magingo kiliziya yacu gatorika ntagatifu bite no gushakisha ibyubahiro ese natwe icyo gishuko cyo gushakisha ibyubahiro cyangwa kubihabwa atari ibyacu twaragitsinze ibyo ari byo byose rero Yezu ukwita uyu munsi arashaka kubitwibutsa icyubahiro ni icyo gusa kandi akatwereka silas mutagatifu na paul numwe mutagatifu nk'urugero bishaka kubahirwa mu byo nyagasani yezu kirisiti ubwe yagombye kubahirwa mu we gusa isi rero ishobora ku gutangira utubwira utugambo tuwere umuntu ukomeye wowe igihangange ibyo ari byo byose umuntu yavuga ati Yesu utugirire impuhwe kuko icyo gishuko cyaradutsinze tuvugishije ukuri niko twavuga ariko nyamara nyabase ni yesu kirisitu aracyadushaka ntashaka ko ubutumwa bwacu budupfira ubusa twishakira ibyubahiro byacu cyangwa se amakuzo by'amajwi aho bwaragira ngo ubutumwa bwacu butugire intungane butugire nyine be kumv ko ntacyo turi cyo ntibaruhame utagatifu atariwe ukoze muri twe muri buriya butumwa rero na nasirasi bakoze hagaragarira ububasha bw'ijambo rya keresito yararimo abigisha muri iyo nyigisho abona ko uwo muntu yagize ukwemera ukwemera kwavutse muri we roho mutagatifu yamuhaye ingabire y'ukwemera ku buryo namubwira ati haguruka guruka atari bubatese ngewe umaze imyaka n'akaka nava hasi ntazi ko bino korwa nanjye nava hasi ukwemera no gukora ibitangaza ku bagufi rero ntakimunanira nta duhererero mutagati mutagatifu nk'uko mudusezeranya kandi nk'uko adahuye makumuduha kugira ngo dusobanurire ububasha bwe atwigishe atwibutse ijambo rye kandi aduhe ububasha bwo kurikurikiza mu rukundo no mu bwicisho bugufi dore nuruhe umutagatifu w'amasengeshe abikira mariya n'abatagatifu bose ngo uhine utumanukireho mu izina rya yeza muti mutagira intenge abikira mariya uterengere turwanyeho mu izina rya yeza